niwe mwami w'u Rwanda cyangwa undi muntu ukomeye mu Rwanda abanje kugira imodoka angana ndetse akaba n'umunyarwanda wa mbere wahawe uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga kuko imodoka yari afite niwe wayitwariraga igiti cye niwe yabishakaga ibi ngibi nabibonye ko yitwa Mahu by'umwami Mutara wa Rudahigwa evenema by'umwami Umwanditsi avuga yuko umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yashoboraga gutwara imanza ahabwa uburyo bw'icyicaro cy'ubutegetsi bwe yitwaye mu modoka akagera mu ntwaro mu burasirazuba henshi yabaga yitwaye iyo yabishakaga ni nawe muntu rero ukomeye mu Rwanda wabashije gukora ubuzima bw'indege ajya mu bihugu bitandukanye byinshi muri ibyo bihugu bikaba byari byo mu Burayi ndetse hari inshuro zigera kuri ebyiri yagiye mu ruzinduko rw'akazi ajya no mu Budage hose ari kumwe n'umufasha we Mazaya Gicanda uretse ibyo ngibyo Mutara wa gatatu Rudahigwa ari mu Banyarwanda ba mbere bitabiriye kujya mu mashuri yari amaze gushingwa n'Ababiligi Semusinga yari yaranze yuko abana be bajya mu mashuri y'abihaye Imana kuko yabonaga ngo ari amashuri ashingiye kuri Kiliziya cyane azabigisha imyitwarire mibi y'abihaye Imana b'i Burayi Musinga aje no gutegeka yuko hajyaho irindi shuri ridashingiye ku idini ryaryo ryose kugira ngo abana b'abatware babe ariho biga rishingwa mu majyepfo y'u Rwanda ariko Rudahigwa yizemo yombi niwe mwami w'imyaka hadakurikijwe imihango y'ubwiru nk'uko byajyaga bigenda mu Rwanda ni nawe mwami wategetse mu mavugurura akomeye y'amategeko mu Rwanda aho atari afite ububasha buhagije bwo gushyira ibintu ku murongo agendeye ku itegeko yashyiraho niwe mwami kandi wimye ingoma undi mwami asimbuye akiriho yimye Semusinga amaze iminsi ine gusa avanywe ku ngoma aguma no gutegeka Musinga gihari aha rero reka tubari naho duhera tuvuga ku buzima bwa Mutara wa gatatu Rudahigwa umwami w'u Rwanda ntabwo Rudahigwa ajya ku ngoma yabihawe na se ahubwo n'abazungu n'abapadiri babimuhaye urumva rero yuko hari ikibazo gikomeye kwimikwa n'abaciye Yesu yima ayobotse abazungu kandi atabayobotse kandi rero uko bari barushije samaboko niko nawe bamushije amaboko nibo bamwimitse atabafashe neza atabumviye bajyaga kumugira uko bageze se ku itariki 16 z'ukwezi kwa 11 1931 Inyanza mu Rukari habari umuhango wayobowe n'abazungu wo kwimika umwami mushya w'u Rwanda bivugwa yuko abiru bahawe amabwiriza yo kumwimika ariko babikora bagononwa kubera yuko atari bo bari bahisemo burundu n'ubushobozi bwabo ugomba kuba umwami kuri itariki ya 16 z'ukwezi kwa 11 1931 wari umwami se Musinga yari yageze i Kamembe aho yise ishyanga inyuma y'ishyamba kuko bamuherekeje akarenga ishyamba rya Nyungwe ryari inzitane bikomeye mu birometero birenga 200 yahagera akabona nta hantu gihuriye n'u Rwanda yategekaga ibyo kwirukanwa ku butegetsi bwa Musinga yabimenyeshejwe habura iminsi ibiri gusa kugira ngo yirukanwe kuko abimenyeshejwe ku itariki 12 z'ukwezi kwa 11 iminsi birakurikiyeho ku itariki 14 z'ukwezi kwa 11 yarahambirijwe cyakora bivuga yuko abazungu bari barabwiye abari begereye ubutegetsi yuko babona Musinga azavanwa ku ngoma ndetse hari n'amakuru avuga yuko mu myaka 6 yari yabanje abazungu bateguraga umuntu ushobora kuzavamo umwami agasimbura Musinga ariko ihurizo ryari rikomeye kwari kubona umuntu bakwizera bumva yuko baha amabwiriza uko bashatse akaba umwami w'u Rwanda bamutegekeramo mu gihe cyenda kungana n'umwaka wose Rudahigwa yari yarabwiwe n'abazungu cyane cyane Musenyeri Class yuko azagirwa umwami w'u Rwanda kandi ubwo ngubwo babimubwiraga aribwo acyuzuza imyaka 18 bivuze yuko yari akiri muto cyane abazungu ngo bamubwiye ibi ngibi bamusaba kugira ibanga rikomeye kuko bakuru be barimo nka Rwigemera nawe yari yaratekerejweho yuko ashobora kuba umwami cyane cyane yuko yari yaranabatijwe mbere ariko abazungu baza kwakira amakuru avuga yuko uyu Rwigemera nubwo yabatijwe ashobora kuba ari intagondwa nkuko se yari ameze iyo bitaza kugenda gutya Etienne Rwigemera niwe wari kuba umwami w'u Rwanda kuko niwe mukandida wari uwa mbere
mu gihe abazungu batekerezaga gukuraho se Musinga. Iki gihe Rudahigwa yaratarabatizwa ariko yari asanzwe ari umuyoboke wa Kiliziya Gatulika, amaze umwaka urenga yigishwa inyigisho za gatigisimu kandi yumvikanaga n'abazungu ku ngingo nyinshi zirimo nko gushinga amashuri, kwigisha abana b'abanyarwanda, kwagura iyobokamana mu gihugu n'ibindi. Ikindi cyanatumye abazungu bahitamo Rudahigwa badashidikanyije nuko Rudahigwa ubwe ari we wigiriye inama mu buryo bwa rwihishwa akajya kwiga inyigisho z'iyobokamana, ndetse ngo ari ingimbi yakundaga guhura na Musenyeri Leo Class, ari nawe wamufashije kumenya byinshi ku bijyanye na Kiliziya Gatulika n'iyobokamana muri rusange kubera ko ngo yamwigishirizaga. Abazungu banamukundiraga yuko akunda siporo, bakanishimira yuko azayikundisha abandi Banyarwanda.